Reka tubasuhuze inshuti bakunzi ba Connection TV, twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri hose. Abadukurikira muri mu Rwanda, twizere ko rwose mu ntara zose zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'umujyi wa Kigali mukomeje kugira ibihe byiza. Abadukurikira kandi namwe muri mu ntara ya gatandatu cyangwa se muri diaspora, twizere ko aho muri hose mukomeje kumera neza. Turi ku munsi wo kuwa gatanu, tariki ni 28 z'ukwezi kwa 10 umwaka turacyari muri 2022. Nitwa Simeon Stizo Muhumuza, nge ubasuhuza. Uyu munsi imwe mu nkuru zari zitegerejwe by'umwihariko mu Rwanda rw'imyidagaduro mu Rwanda ni inkuru y'isomwa ry'urubanza rwa Prince Kid. Uyu abenshi muzi ku izina rya Ishimwe Diodone nk'amazina ye, ariko kandi agatazirano nk'uko abarundi bajya babivuga ni Prince Kid. Uyu musore urubanza rwe rwagombaga gusomwa uyu munsi. Ni mu gihe urubanza ubushinjacyaha buregamo uyu Prince Kid wahoze ategura amarushanwa ya Miss Rwanda rwagombaga gusomwa uyu munsi turiho kuwa gatanu, gusa umucamanza uyu munsi byarangiye yanzuye ko ngo yasanze hagikenewe kumvwa abandi batanga buhamya. Iki cyemezo kivuze ko urubanza rwa Ishimwe Diodone uzwi nka Prince Kid rwongeye gupfundurwa. Kuri uyu munsi rero turiho kuwa gatanu, umucamanza yatangaje ko ruzakomeza kuburanishwa ku munsi wo ku itariki ya 15 z'ukwezi tugiye kujyamo mu minsi iri imbere. Harabura iminsi ngira ngo igera kuri 3 kuko ku munsi wo kuwa kabiri w'icyumweru gitaha turaba twinjiye mu kwezi kwa 11 cyangwa se ukwezi k'ugushyingo. Nibwo biteganyijwe ko hazumvwa aba batangabuhamya bandi maze hakumvwa ubuhamya bwabo. Ni icyemezo rero cyafashwe n'umucamanza wavuze ko ngo nyuma yo kumva ababuranyi bombi ngo urukiko ngo rwaje gusanga hari abatangabuhamya rukeneye kumva, bityo ko uru rubanza rwongeye gupfundurwa. Umucamanza yavuze ko ngo abatangabuhamya ngo bakenewe bazahamagazwa kuri itariki nyine nakubwiye ya 15 gushyingo 2022 isambiri za mu gitondo bakumvwa hifashishijwe ikoranabuhanga, bazakoresha icyo bita Skype. Iki cyemezo kivuze ko Prince Kid ubu agiye gukomeza kuba afunze hagategerezwa ko yongera kuburana, noneho urukiko rukajya rwafata icyemezo ku rubanza rwe. Umucamanza rero uyu munsi natwe twari duhari akivuga iki cyemezo, abari buzuye icyumba kiburanisha biganjemo itangazamakuru, inshuti n'abakoranye na Prince Kid bahise rwose bikubita barasohoka, ariko bagiye bijujuta kuko batari basanzwe bamenyereye icyemezo nk'iki ngiki. Yaba Prince Kid cyangwa se abamwunganira mu mategeko, ubwo ni abavoka be, uyu munsi nta wigeze abasha kugera ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Icyakora ariko umushinjacyaha we yari yitabiriye. Ngayo nguku bavuga ko ngo buhoro buhoro ari rwo rugendo, kandi ibyejo bibarabijo. Reka dutegereze turebe ko tuzamenya mu byukuri ipfundikirwa ry'uru rubanza uko rizarangira bigenze, cyane ko n'ubundi ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Ese nk'uko guhera ku mugoroba wo kuri uyu munsi wo kuwa kane duteye umugongo byahwihwiswaga ko uyu musore ashobora kurekurwa, ese koko Prince Kid azarekurwa asubire mu rugo abe umwere? Ese nanarekurwa wenda azaburana adafunze? Ese hari imyaka azakatirwa, cyane ko ubushinjacyaha buheruka kumusabira igifungo cy'imyaka 16? Ese hari abandi nabo bazinjira muri uru rubanza? Ese ko n'ubundi rwari busomerwe mu ruhame uyu munsi bikaba byanze, bizarangira bite? Aha, reka tube duhagarikiye aho. Ntabwo twamenye ngo uru rubanza ruzarangira gute, ariko icyo tubizeza nk'abakunzi ba Connection TV tuzakomeza kuhababera. Duha igitekerezo cyawe aho ngaho muri comment. Hanyuma kandi niba uri mushyashya ukore subscribe cyangwa se ukande kuri subscribe ndetse no kuri iyo nzogera ya notifications. Ikindi kandi niba mukunda ibiganiro tubagezaho, ni byiza ko munabisangiza na bagenzi banyu nabo bakamenya Connection TV, tugakomeza kwaguka tukaba umuryango mugari. Mukomeze rero mugire ibihe byiza,
Nje nitwa Simeon Stizo Muhumuza, ikurikiye ni Connection TV.